Uyu muhanzi Kevin Kade, nyuma yo gusohora indirimbo akayita Nyiragongo, ni indirimbo itarigeze ikundwa cyane. Se byagenze bite? Uyu muhanzi Kevin Kade yasohoye indirimbo, gusa ntiyigeze ayikorera promotion nk'iyo yakoreraga izindi ndirimbo ze yagendaga akora zigiye zitandukanye. Ndababwira ko iyi ndirimbo y'umuhanzi Kevin Kade itaragira na views 500,000. Ese byagenze bite? Uyu muhanzi Kevin Kade yasohoye indirimbo Nyiragongo, ayisohora uwitwa Bruce Melody nawe mu minsi mike ahita asohora indirimbo ayita Munyakazi, naho mu minsi mike nanone uwitwa The Ben nawe asohora indirimbo ayita Indabo Zanjye, nanone uwitwa Chriss Eazy ndetse n'uwitwa Dani nanone basohora indirimbo bayita Sampe. Byose byatumye indirimbo Nyiragongo ya Kevin Kade iflopinga cyane. Ese Kevin Kade byagenze bite? Niki cyatumye iyi ndirimbo yawe utayikorera promotion nk'uko wari usanzwe ukorera izindi ndirimbo nk'uko byari bisanzwe? Njye nari Evoda Abanyarwanda. Ese iyi ndirimbo ya Kevin Kade irazira iki? Ese niki umuntu yakora kugira ngo izamuke? Ese Kevin Kade ntiwahombye, cyangwa se iyi ndirimbo ntizaguhombya? Njye nari Evoda Abanyarwanda, iyi ni Mine Plus TV. Cyangwa usanga gukora subscribe kuri Mine Plus TV, tukazana muri byinshi bigiye bitandukanye. Imana ikomeze ibanire. Ciao ciao. Ufite ibanga.